Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku Igitero cya mbere cy'Igikore. Rwabugiri yahagurutse i Rubengera ajya mu rugo rwe rw'Igiseke na Nyagisenyi ho mu Busanza bw'epfo i Butare. Ahasanga umugore we Kanjogera araza inkera, abahungu barahiga. Havamo umwe witwaga Kabaka ka Kayagiro w'Umunyagisaka, ashimira Rwabugiri ati uko waguye u Rwanda bishimishije Abanyarwanda bose, naho abanyamahanga bibateye ubwoba baraganya. Icyo tugukemaho ni uko watambutse inzuzi ukibagirwa urugabano rwawe rutwegereye. Rwabugiri abaza Kabaka ati nk'uruhe? Undi ati nk'Igikore cy'Abarihira. Ati mbese ko duturanye uzi ibintu bihaba? Amahembe y'inzovu, impu z'ingwe, iz'imondo n'iz'ibihura. Arongera ati mbese uzi imyunyu ihaba? Rwabugiri abyumvise arazirimukirwa, ararakara, abahungu barikanga. Havamo umugabo umwe w'umusaza wo ku ngoma ya Gahindiro witwaga Sayinzoga ya Mukenga w'Umuzigaba w'Abarenzi, abaza Rwabugiri ati iryo rakara ryawe ry'ubusa ridatirimuka aho uri, waribonanye umugabo wuhe urakarira ku ntebe gusa? Ubwo Sayinzoga yamubwiraga ko akwiye gutera Igikore. Ubwo ingangurarugo na barumuna babo inshozamihigo babyumvise bararakara, kuko Sayinzoga ahize ingoma atabyirutseho. Noneho Rwabugiri abaza Sayinzoga ati mbese ku ngoma yanyu mwaturushije iki? Sayinzoga ati murito kwa Rugigana i Burundi Gahindiro sogokuru ntiyigeze kuturakarira, ahubwo yarategetse turatsinda. Sayinzoga arongera ati igihugu sogokuru yari afite nawe nicyo ufite ubu. Abasore babyirutse kuri so Rwogera uracyabafite, kandi n'abana bakomoka ku mitwe y'ingabo za sogokuru nabo uracyabafite. Ubwo watubwira iki gituma urakarira agahugu kangana kuriya? Ubwo ingangurarugo n'incozamihigo babyirukanye na Rwabugiri bararakara. Rwabugiri arababwira ati bahungu, murumva imihigo y'uwo musaza? Nawe ararakara ajya kwibikira, ni ukuvuga kuryama. Akijya ku gisasiro havamo umugabo umwe witwa Mbwana ya Bidaga wo ku Kivumu cya Mpushi na Nyerenge, ari we mu kivugo bita Incyahababisha ya Rwuhirandekwe, ati nyagasani, nubwo ugiye kwibikira bwose, niwibambura uratwumva Igikore. Hakurikiraho undi mugabo w'ibyumba wari utuye Ikigamba hakurya ya Rutare witwa Rutore. Mu kivugo cye yari mugabo ugendera inkomeri neza mu rugunga rwa Gashara, impunzi zaragiye ndasigara. Ati nyagasani Kigeri, niwibambura uratwumva Igikore. Hakurikiraho Rwanyonga rwa Mugabwa mbere, Rwanikirankona rwa Nkusi, ingarika ku butemutemu, ni ukuvuga kwicira abantu ubusa. Ingangurarugo itomvokoye abwira Rwabugiri ati numara kwibambura uratwumva Igikore cy'Abarihira. Rwabugiri amaze kuryama, abahungu baherako batabara Igikore cy'Abarihira. Batabara Rwabugiri atabizi, nta mana nta mugaba. Ariko basiga batumye umugabo witwa Mushamba wa Sayinzoga, Karabashirira ka Sharangabo, umushakamba woganye umuheto umuhengeri wananiranye, ngo azabimusobanurire. Rwabugiri akangutse yumva nta bantu basakuza. Arabaza ati mbese abantu bahabagiye he? Ubwo yabazaga umugore we Nyambibi, nyina wa Nshozamihigo, se wa Nyirimbirima n'Inyarubuga. Nibo batwaraga ubufumbira Abongereza batarabunyaga u Rwanda. Ubwo Mushambo asubiza Rwabugiri ati ubu za Muganguzi zimaze kugera igikore. Rwabugiri arashiguka, nta kindi yabajije, ahera ko abakurikira. Ageze ibyumba abona imyotsi myinshi igikore, ingangurarugo n'incozamihigo zimaze kubatsinda. Ubwo arambuka acumbika Kagarama na Rwimiringa. Abanyagikore bahera ko bamuyoboka, bamutura amahembe y'inzovu n'imitsima. Amaze kuhayobora ahagabira Kanyonyomba Kanda rwubatse, umuhutu w'umusita basingizaga irya Ruganintwari. Ndarwubatse nawe agabirwa Indara. Rwabugiri amaze gutsinda abusira Isakara. Igitero cya kabiri cy'igikore, Kanyonyomba baramuyobotse cyane, bamutura amahembe y'inzovu n'impu z'amoko menshi n'imitsima, abitura Rwabugiri aramushima, ashima n'abanyagikore kuko bayobotse. Haciye iminsi bongera kuganda, dore ko abanyagikore batayobokaga burundu. Ubwo Rwabugiri amaze kumenya ko baganze, ahaguruka Isakara ajyayo. Ageze mu nzira ahura na Kanyonyomba, abwira Rwabugiri ati abanyagikore banesheje. Rwabugiri akomeza urugendo ariko arakaye, yambuka igifunzo abwira abantu ati muce iraro i Kagarama na Rwimiringa. Kanyonyomba abwira Rwabugiri ati Kagarama na Rwimiringa ntihararwa, nibo babanje kuganda bagandisha n'abanyagikore bose, none reba ahandi duca iraro. Rwabugiri ati nibagende abe ariho barica. Abantu baragenda baca iraro i Kagarama na Rwimiringa. Abanyakagarama ntibabakura. Rwabugiri arashyira araza. Abanyagikore barahurura baza kumuzimanira. Bazana amahembe y'inzovu n'impu z'ibihura n'imondo n'iz'inzibyi n'ingwe. Rwabugiri abibonye arishima, ariko arakarira Kanyonyomba. Aramuhamagara aramubaza ati igituma wanteranyaga n'abantu banjye umbwira ko i Kagarama na Rwimiringa hatararwa, ndakeka ko wamburizaga kugira ngo ntabona ibintu bantuye, washakaga kwihahira. Kanyonyomba abonye ko Rwabugiri arakaye, arahora ntiyagira icyo amusubiza. Rwabugiri aha abanyagikore amayoga, bigeze hagati ahamagara Kanyonyomba ati nkunyaze igikore ngihaye Mutana. Abanyagikore barashenguruka barataha. Bageze hakurya y'agakombe ahareba iraro rya Rwabugiri, barahamagara bati yemwe abo kwa Rwabugiri. Abandi bati ni ibiki? Bati twayangire Mutana twagomere. Ni ukuvuga ngo twanze Mutana kandi twagomye. Aho Kanyonyomba yicaye n'abandi bahungu ati murakagira Imana abanyagikore, mwe mumvaniyeho ayo makabyo ya Rwabugiri. Rwabugiri abyumvise ararakara, arahaguruka ajya kuryama hakiri ku manywa. Abahungu n'abatware bajya ku biraro kuruhuka. Ibwami hasigara abantu bake. Mu nzu ibwami hasigaye Rwamirindi ariwe Ruhinankiko, Incyaha ababisha ariwe Mbwana ya Bidaga, na Rutagwangara ariwe Nyiringango ya Nyagahinga na Kanjogera. Bagiye kumva bumva ibyivugo ku karubanda. Mbwana ati turatewe. Nyiringango aramubwira ati ngize Imana dutewe turi ingangurarugo nsa. Ati nimwugarire turasanira inyuma y'imyugariro, uwo bakubita inshuro akaza mu rugo araba ari imbwa. Urugo Nyiringango na Bwana bararwugarira. Rwabugiri agira ubwoba araryama ariyorosa. Ruhinankiko ajya munsi y'urutara, Kanjogera ahagarara mu muryango. Ubwo Mbwana ahamya umunyagikore amutsindaho ati uw'incyaha babisha ya Rwuhirandekwe ngangurarugo. Nyiringango nawe agarika undi ati uw'inkirane ngangurarugo. Igituma bavugaga batyo batinyaga kuvuza induru, ariko bagira ngo abandi bumve. Abandi bahungu bari bagiye ku kiraro cya Rutore wari watahutse avuye iwe ariko atarabonana na Rwabugiri. Abahungu bagumye kubyumva bati ibyo ni ibiki bwami? Abandi bati ubwo ni abahungu baterana inguta. Umugaragu arasohoka, ageze hanze ati bwami hatewe. Abahungu barahubuka bagenda biruka. Rutore abatangayo, ahamya umwe aramugarika, arirahira ati uwa mugabo ugendera inkomere neza mu rugunga rwa Gashara zarahunze ndasigara. Rwabugiri yumvise ijwi rya Rutore aricara ariruhutsa ati mbese Rutore we yaje ryari? Ingangurarugo zica abanyagikore baraneshwa. Noneho Rwabugiri n'abahungu bicara ahirengeye. Abanyagikore bongera guhamagara bati dufite icyo dushaka kubwira Rwabugiri, none turasaba ko mwohereza umuntu witwaje imbokoboko, natwe tukohereza undi nawe uyitwaje, tukamutuma kuri Rwabugiri. Abandi bati bavuze iki? Umugabo Rubimbura wumva ikinyankore arabisobanura. Abahungu bati kuko ari wowe wumva icyo bivuga, nanone bari wowe ujyayo. Bose baremera bati koko nihagende Rubimbura. Bamuha ikiyonga kinini yitera agishyiramo inkota. Bati namara kukubwira ubutumwa umwice. Hakaba nk'umugabo mwene wabo wa Rubimbura witwaga Rubayiza wagiraga ubwoba cyane. Abonye Rubimbura agiye arashyagagurwa. Abonye agiye kwegerana n'umunyagikore atangira kwivugisha ati Rubimbura aramwicisha inkota yo mu kiyonga. Abandi bati hora. Noneho bagiye kwegerana arerura atera hejuru ati Rubimbura aramwicisha inkota yo mu kiyonga. Umuhima arabyumva arahunga. Abahungu bagumya guseka Rubayiza. Noneho abanyagikore barerura bati mwatunesheje, ariko nimutoranye umuntu wanyu w'intwari natwe dushaka uwacu bahure barwane. Abahungu bati nibyo, nihagende Rutore ufite amavamuhira. Bose baramwemeza. Ubwo umuhima aramanuka n'icumu n'ingabo n'inkota. Rutore nawe aba ari byo ajyana. Yari azi no gukirana cyane. Bakegerana umuhima ashinga icumu, Rutore nawe ashinga irye. Umuhima ashyira ingabo hasi, Rutore nawe iyo ayishyira hasi. Umuhima avanamo inkota arayirambika, Rutore nawe iye arayirambika. Abahungu aho bari baraseka, bahamagara umuhima bati urapfuye Rutore ntakiranywa. Ubwo barasakirana, Rutore aramwesa. Umuhima arahaguruka aramufata, Rutore aramuterura amukubita ku rutare araca. Rutore intwaro ze zose arazigarukana. Rubayiza bamuca inka y'imbyeyi yo kugororera Rutore. Nyiringango aragororerwa kimwe na Mbwana ndetse na Kanjogera ko yatinyutse agahagarara ku nkingi ya Kanagazi. Nibwo Rudakemwa rwa Sakufi w'umusharangabo mu bo kwa Cyilima Rujugira ahimbye inanga Rwahama. Itangira igira iti ngurwo urwa Shema rurabaye kandi rubaye nk'iri hano. Yayihimbiye kuko Kanyonyomba yabujije Rwabugiri kurarayo.